Imana indinde abashyitsi pe. Ibaze hagize nk'umushyitsi uhita uza agahita akomanga. Ninde? Ni kibaruma. Igikoma se. Igikoma ndagishyira hera. Kuko n'igikoma cyanjye ntacyo namuha. Kanze! Yego usange ndi mu turimo. Ariko reka nze mukingurire. Iki gikombe ahita abibona ko nanyweye igikoma. Mukingurire. Kamusigira akoni hano ku meza. N'utuzi ariko atunyatse ntabwo nabura kutumuha. Ni wowe se? Njyewe. Bite se? Ni byiza. Hari Sitari. umeze ute se? Amakuru ni meza. Ntuzi ko watinze gukora uturimo. Bwakeye. Ugira ngo se njyewe ntabwo mba natinze, aya niyo masaha tuzi. Ariko ahantu hari guhumura utuntu. Twiki se shako nta n'ikintu mperuka. Uri kumva hari guhumura se uduki? Ndi kumva hari ahantu hahumura nk'akareti. Ndi kumva hahumura utureti. Akareti? Kareti sinkaheruka, ahubwo ubwo wasanga umwana wanjye iyo yaneye muri pampa biba wasanga ari wo mwuka wenda uri kumva. Sinzi. Ariko urakata. Amabyi y'umwana agahumura nk'umureti. Ubwo se yaba ni ibiki? Sinzi nyine bitewe n'ukuntu wowe uri kubyumva, ariko utuzi cyakoze aka ni akunyu. Nta Ko si n'ikintu akareti gusa. N'agakoma kari guhumura. Aka umuntu Se ko w'Imana. tutabanye nabi wazanye tugasangira, ko n'ubundi biryoha bisangira. Ako umuntu w'Imana ubu ndabikwimira iki koko? Uyu si umunyu. Uyu si Ubu si umunyu umunyu. niwe wahumura gutya? Umunyu nuko natinze no guhanagura ameza, aya si amazi ndakwimira. Ngaho fata umunyu n'amazi wirire mwana wa mama. Ubu si ibi bintu wabirya nawe? Nyine ni ukuvuga ngo nta kintu gihari. Se ndabikwima. Ariko mushiki wa murimo kumbeshya. Ah, ariko ubundi niyo byaba bihari. Ubundi se kubiguha si uburenganzira bwawe. Nyine zaradusangira. Gusangira n'itegeko kuko numva wabigize. Ariko wajya ureka ubuto. Ntabyo mfite. Ukuri naguhaye kwemere, nimba utakwemeye usohoke usubire iwanyu. Ubundi se niki kikuzanye? Uzanywe no kurya umureti nawe natetse, uzanywe n'imigati yanjye. Nabyo byaba birimo, reka tugasangira. Jya kurya iwawe. Narumva ubwo rero reka nigende, ndabona ufite umushiha. Nari nkunzaniye amakuru y'uko ya mbwa ya Rudomoro yapfuye, ariko ndabona hano uyu mushiha. Nyumvira we Reka mama. nigendere. Nyumvira nk'amakuru warunzaniye. Ngaho. Igendere na sawa. Yego. Sawa, umuhanda mwiza. Sawa. Ubansurize. Yego. Unsurize na wa muhungu wawe mubwiye ko adaherutse kuza kumvomera utuzi. Oya se dore wa mureti na ya migati. Ese wajya ureka kuba inturi? Oya. Ngo se njyewe nabikwimye, ahubwo iby'abana ni iby'abana. Nanjye ntabwo ntabacurerega. Ni iby'abana wenda.